maze iminsi nibaza niba koko dushaka Imana bikwiye turamutse dufite isomo riduhatira gushaka Imana bya nyabyo. Iryo somo kuki ritariho? Turamutse dushaka Imana bya nyabyo, gushaka Imana, gushaka Imana nkuko dushaka iby'isi, haramutse hariho isomo ridukangurira gushaka Imana nkuko abantu bashakisha iby'isi. Reka turebe ivanjiri ya Tomasi ibyo tubwira. Ivanjiri ya Tomasi narayigerageje ku bwanjye mbona ni ukuri, nayishyize ku buzima bwanjye ndareba ibyo ivuga kugira ngo ndebe koko niba ari byo. Reka turebe ivanjiri ya Tomasi imvugo ya kabiri. Ivanjiri ya Tomasi ifite imvugo 114, ariko reka turebe imvugo ya kabiri. Kristo aravuga ati, umuntu wese ushaka akomeza ashakishe kugeza igihe aboneye. Komeza ushakishe kugeza igihe uboneye. Komeza ushakishe, ushaka nibyo Imana itubwiye, ukomeze ushakishe kugeza igihe uboneye. Nubona bizagutera ubwoba. Iyo ushakishije ibintu by'ubwenge Imana ashaka ko tumenya, ugira ubwoba ukavuga uti ibi bintu kuki ntari mbizi, ibi bintu bimeze gute? Numara kugira ubwoba uzatangara. Numara gutangara nibwo uzajya hejuru ya byose ukayobora byose. Iyo ni ivanjiri ya Tomasi irakubwira iti shaka, nushaka uzabona, ariko numara kuvumbura ibyo bintu bizagutera ubwoba kuko bizabihishe ukuri kwahishwe, ariko bigutangaza. Nibimara kugutangaza nibwo uzayobora byose. Uzahita uyobora byose. Uyobora byose. Imana hano yashaka kutubwira iki? Kuko iyo umaze kugira ubwenge bw'Imana nibwo wumva unyuzwe, kuko uba ubona ukuri kw'Imana. Iri somo rero guhatira abantu gushaka Imana. Ibaze Imana uramutse uvuze uti reka mfate ubuzima bwanjye mushyire mu gushakisha Imana, shaka mu maso y'Imana. Imana yandemye imeze iti? Imana yandemye nayumva gute? Nzi neza ko ubwo bwenge burahari, ariko bwahishwe muntu. Bwahishwe muntu, buhishwa muntu ni ijambo ry'Imana. Kubera iki? Uko turisoma, uko twarigishwe benshi byaravangiwe. Kubw'ibyo bajyanye mu ku ruhande rwa Satani, noneho ya myumvire Imana yashaka ko twumva bayihisha muntu, ariko Imana yadusezeranyije ko mu minsi ya nyuma bizongera bikagaruka. Ibaze nawe turamutse twiyemeje gukora ugushaka kw'Imana, gukora ugushaka kw'Imana, ukavuga uti yewe ngiye kwiyemeza, ntukuvuga uti mu myaka 10 nzaba ngeze kuri iki, none ukavuga uti mu myaka 4-5 ngiye gushakisha Imana, nkora ugushaka kw'Imana, noneho nkiranguke ukabishyira muri gahunda. Ibyo bintu kuki abantu bose batabikangurirwa, ahubwo bakihatira gushakisha iby'isi gusa? Ukavuga uti jewe ngiye kwihangana niyemeze nkurikiza amategeko y'Imana. Amategeko ukiyanga, ukiyima, ariko ukavuga uti reka mfata amategeko y'Imana nyihambireho, ndebe ko byibuze nava mu buryo ndimo, ngende negera nshaka Imana, negera nshaka Imana. Ibyo bintu ukabishyiraho intego n'imihigo. Abantu bavuga ngo bashyiraho imihigo. Shyiraho umuhigo wo gushaka mu maso y'Imana, yo gukora ubwiza bw'Imana, uko ushaka Imana kumeze n'amategeko y'Imana. None uvuga uti ngiye kubyemeza mbyihambireho. Ariko Satani yarabirebye, kuko muri no Satani yaruyoboye, yazanyemo ibirangaza. Ibirangaza byinshi, harimo ubuzi, harimo amadini,
harimo imyumvire itandukanye, ibyo indirimbo z'isi, ibintu byinshi cyane. Ni ukuvuga ngo Imana ahubwo nayo iyo wihanganye, ayo mpamvu Kristo avuga ati ese ningaruka nzasanga hari abakiranutsi ko bazi isi turimo, ariko byibuze ukavuga uti iyi si ndayizi, ariko nzi n'ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana ryahozeho, ririho kandi rizahora iteka ryose. Ni ukuvuga ngo iri jambo rifashe ukaryipakiramo, noneho ukiha izo ntego zo gushakisha Imana, zo gukunda Imana n'umutima wawe wose, n'ubwenge bwawe bwose, n'imbaraga zawe zose, ukavuga uti reka nshake nkore ugushaka kw'Imana, nshake mu maso y'Imana, nihambire ku mategeko y'Imana, yahambire ukuboko kwawe nk'uko kera babigenzaga mu isezerano rya kera, akaba ari byo twasubiramo. None tukavuga tuti reka twihambireho amategeko y'Imana. Wareba izo ntoki zawe 10 ukajya wibuka iteka uvuga ati itegeko rya mbere se, rya kabiri, rya gatatu nayakurikije. Buri munsi buri teka wahora wibaza ese ni irihe tegeko naba ntakoze neza uyu munsi. Ndibaza twese nitumara kujya muri uwo mujyo, ariyo gahunda y'Imana, kugira ngo Imana izatwiyereke. Wibuke ko mu minsi ya nyuma byose nibirangira Imana izatwereka tumenye iyo ariyo. Ariko mu gihe tukiri hano ku isi ukavuga uti reka niyemeze nihambire ku mategeko y'Imana, cyangwa se nyihambireho. Yihambireho cyangwa uyahambire ukuboko kwawe, n'ubundi unayihambiriyeho, bishobora kuba byagufasha uhora wibuka. Noneho ukavuga uti okay, Imana ibintu ntibyemera, ntibikunda, reka nshaka ukuntu najya mu nzira z'Imana, kandi birashoboka. Ikindi kintu tugomba guharanira kumenya gikomeye benshi tutitaho, kumenya urukundo rw'Imana. Urukundo Imana idukunda, hari igihe turufata tugaterera iyo, tugumva ko ibintu byose byarangiye. Ariko ibaze, urebye nk'aho Imana iba yarakuvanye, urukundo yagukunze utaranavuka, ikakurinda, ikakugenda, ikagufasha, ukagwa, ikakuzamura, ugakora ibyaha, ikakubabarira, kugeza aho iduhaye umwana wayo Kristo Yeshua Hamashiya, ngo aze adupfire ku musaraba, kugira ngo twongere tujye mu busabane n'Imana, bwa busabane twari twarataye ubwo Adamu na Eva baryaga kuri ya mbuto. Ni ukuvuga ngo urukundo rw'Imana urubonye, ntuharanire ngo ugire ishyaka ryo kuvuga ati ndashaka kumenya Imana yamfashije, yandokoye. Ni ukuvuga n'ubundi Satani nureba nabi azakujyana mu buyobe, akurimbure. Urukundo rw'Imana rero tugomba kurubonera mu bintu yagiye dukorera. Noneho ikintu cyaba ugatekereza, Mana wanciye iki kugira ngo nkunde. Noneho rwa rukundo Imana iduhaye ruvuze iki? Ni nk'urumuri rukwereka, rugufungura amaso, rukakwereka ati niba Imana igukunda bigeze aha, weho ni gute wakunda Imana, wanayikundisha abantu, kugira ngo abantu tuve mu by'isi, tuve inyuma ya Satani, noneho dushakisha Imana n'imbaraga zose, kugira ngo natwe tuyihe rwa rukundo yaduhaye. Kuko urukundo Imana idukunda rurarenze. Hari igihe ureba ukumva icyo wakora gusa ni ukurira, kuko iyo ubonye ubuntu n'urukundo Imana yaguhaye, nibwo uhita uvuga uti nubwo tuzi ko kujya mu ijuru umuntu agomba kubanza agapfa, keretse wenda igihe iminsi ya nyuma iz'Imana ikaba yaje, abazaba bakiriho wenda batazanyura mu rupfu. Ariko iyo wumvise urukundo Imana idukunda, wumva ko no gupfa, kujya mu ijuru unyuze mu rupfu nta kibazo, kuko uwiroho ntabwo uri umubiri. Umubiri nyine Imana wibuke yarakubwiye ngo uzasubira mu gitaka, ariko umwuka usubire wawuguhaye. Ni ukuvuga ngo twese uko tumeze, Imana iba yaturemye kwibona mu ishusho y'umubiri. Ariko iyo umaze gucanyirwa n'ubwenge bw'Imana, n'ijambo ry'Imana, n'amayobera, n'ukumenya, n'ukuri kw'Imana byose ukabyumva neza, utangira kumva yuko tutari uyu mubiri ugaragara inyuma, ahubwo turi roho. Iyo umaze kumenya kuri roho rero, niyo mpamvu uvuga uti reka nkunde Imana n'umutima wose, kubera urukundo yahunze, nanjye nyikunda uko yahunze, noneho nzabone nyigereho nkiranutse. Gera ku Mana ukiranutse, kugira ngo noneho rwa rukundo
yatweretse iri mu ijuru turano mu isi, noneho ruzakwigaragarize imbere y'amaso yayo. Kubona ubwiza bw'Imana, kubona ubwiza bw'Imana, ukaba mu bwiza bw'Imana, ukaguma mu bwiza bw'Imana ubuziraherezo, nta kintu cyabiruta. Biharanire rero ugifite ubuzima kuri ino si, kuko njya mvuga nti numara gupfa ntabwo bizaba bigishobotse. Igihe ni iki? Shakisha mu maso y'Imana, umenye urukundo rw'Imana, umenye ijambo ry'Imana, ukurikiza amategeko y'Imana, ukora ugushaka kw'Imana uko ushoboye mu ntege nke za muntu, ariko ugerageze ubishyiremo imbaraga, noneho nawe ushakishe kandi uzabona. Nubona nutungurwa bizagutera kubona ubwiza bw'Imana, kuko Imana yagukunze kera na kare kandi urwo rukundo rurahari. Abarushatse bararubona, abatarushatse nibo Satani arimbura. Ikindi rero tugomba guharanira gukomeza gushakisha ni iki? Tunafiteho ububasha bwo kuba twabubona. Ni iki dufiteho ububasha dushobora kubona ariko abantu benshi birengagiza? Ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana, ugomba gushakisha ijambo ry'Imana ukaryibikaho. Ijambo ry'Imana, kuko muri ijambo ry'Imana niho hari ubugingo. Wibuke jambo yariho, jambo yahoranye n'Imana, kandi jambo yari Imana. Jambo ni Kristo, kuko ubugingo bwawe, ubuzima bwawe buri muri iri jambo. Good. Uravutse. Wibaze uza hano kuri ino si, aho turutse ntuhazi, uko tuza mu mubiri, Imana ikwaje umwuka ukaza mu mubiri ukabaho ugakura, ibyo bintu ntubizi. Ibaze impamvu uri hano ku isi. Niyihe gahunda Imana igufitiye waba uri hano na nyuma y'ubuzima? Icyo abantu batabona nuko tuza hano nk'ikigeragezo kugira ngo twigorore n'Imana. Kwigorora n'Imana ni iki? Wibuke Imana yaguhaye ijambo ryayo rimaze imyaka ibihumbagiza, ibihumbi n'ibihumbagiza rirahari. Byibazeho, iri ni ijambo Imana yaduhaye kugira ngo byibuze tugerageze turebe ko twaryibikaho, tugerageze kuba nk'uko iri jambo rivuga. Fata ubuzima bwawe ubushyire muri iri jambo. Ni ukuvuga ngo uramutse ufashe iri jambo ukariha umwana akivuka, agakurana naryo, akarimenya, ni ukuvuga ngo bwa buzima bwe aho kugira ngo bujye muri za video iz'isi, indirimbo z'isi, noneho ubuzima bugakurana n'iri jambo. Uko akura iri jambo rikamwinjiramo, rikamera nk'amazi avomera imizi y'igiti, ni ukuvuga ngo yakura ya mashami atoha abyara ijambo mu bandi bantu bazamukomokaho. Ni ukuvuga ngo kuva mu bwana bwe kugenda kura niryo jambo. Ndabivugira iki? Iri jambo natangiye kurisoma 2016, ariko bike namenye maze kumenyera muri iri jambo nize, maze kurisoma inshuro 4, ubu ndi gusoma Bibiliya inshuro ya 4 kuva ku itangiriro kugera ku mpera. Kubera iki nyisoma iteka? Aribyo navuze, ariyo mpamvu nshaka kubikwereka. Ufite imyaka ingahe? 20, 30, 40, 50, 70, 80. Wafashe umwaka umwe gusa uwuha Imana kugira ngo iryo jambo uryishyiremo, uryivomeremo, urivanye muri Bibiliya. Rivome muri Bibiliya, uryipakiremo, riguhindura ubuzima. Niryo rya jambo ry'Imana nakubwiraga. Ukaba nk'ijambo ry'Imana, ugakora ugushaka kw'Imana, ugakurikiza ijambo ry'Imana, ariko ntibyoroshye. Ushobora kubikubwira gutya ukagira ngo biroroshye. Ubishobora gute rero? Ugomba gufata gahunda yo gusoma Bibiliya, wayisoma mu mwaka umwe cyangwa se amezi 6. Twatangiye tuyisoma mu mwaka, birashoboka, twabikoze 2. Dutangiye kuyisoma noneho mu mezi 6, bigusaba iminota 30 gusa kugira ngo usome Bibiliya mu gihe cy'amezi 6. Reka mbigusubiriremo. Bigufata iminota 30 ku munsi
kugira ngo usome Bibiliya mu mezi 6. Urumva ko ni ibintu ushobora gukora iminota 30 gusa buri munsi, waba usomye Bibiliya mu mezi 6 yonyine. Ni ukuvuga ngo ufashe isaha wayisoma mu mezi 3 gusa. Uramutse ukoze isaha buri munsi usoma Bibiliya kuva ku itangiro kugera ku byahishuwe, ugakora isaha buri munsi, wayisoma mu mezi 3 gusa. Ufashe amasaha 2 wayisoma mu kwezi kumwe n'igice. Ni ukuvuga ngo ibi bintu birashoboka. Reka mbikwereke hano. Iminota 30 ku munsi uyisoma mu mezi 6. Ni ukuvuga ngo ufashe iminota 60 ku munsi ariyo ingana n'isaha imwe ku munsi, wasoma Bibiliya mu mezi 3 gusa. Amezi 3. Urabyumva? Ni ukuvuga ngo ibintu birashoboka. Kandi Bibiliya wumva ko Satani ari umugome ukomeye cyane. Arabanza kukwereka ko bidashoboka, yarangiza agagushyiramo ijambo ry'ubuyobe. Ufashe iminota 30 ku munsi usoma Bibiliya, uyisoma amezi 6. Uramutse ufashe iminota 60, isaha imwe ku munsi, usoma Bibiliya mu mezi 3. Ku munsi ni amasaha angahe upfusha ubusa agendera ubusa umunsi ku munsi, umwaka umwe, imyaka 10, 20, 30, 40, ukabigira imyaka 60 utarasoma Bibiliya. Ibyo bintu byibaze nawe. Ushobora gufata isaha imwe ku munsi ukavuga uti iyi saha ngiye kwifata ngiye soma Bibiliya, iyi saha ndayifashe ngiye soma Bibiliya. Ni ukuvuga ngo wasoma Bibiliya mu mezi 3 gusa. Bivuze ngo mu mwaka ushobora gusoma Bibiliya inshuro 4. Inshuro 4 waba usomye Bibiliya inshuro 4 zose, waba usomye Bibiliya mu mwaka. Uramutse ufashe isaha imwe gusa buri munsi ukavuga uti ngewe ngiye kuzajya nsoma Bibiliya isaha buri munsi, wasoma Bibiliya inshuro 4 mu mwaka. Urumva neza? Noneho ngiye nawe usabye kuyisoma inshuro 4 mu mwaka, yisome inshuro 1 byibuze mu buzima bwawe, atari buri mwaka. Banza ugerageze inshuro 1 mu buzima bwawe, noneho uzagende ujye ku nshuro 1 buri mwaka. Birashoboka kuko nibwo buzima. Soma Bibiliya, niho hari ibanga ry'Imana yashatse ko tumenya. Mu kurangiza rero, ikindi kintu tugomba guharanira kumenya, guharanira kumera nka Kristo. Kumera nka Kristo. Guharanira kumera nka Kristo. Kristo yaraje aduha urugero, aba muri nosi ibigeragezo, uko Satani yamugerageje imubwira ngo niba koko yumva ashaka iby'isi, ni yimanure apfukamire Satani, no Satani amuha iby'isi yose. Kristo yaravuze ati, Satani ndakuzi, ntushobora kunyobya, ibyo bintu byawe ntabwo nshaka. Hano rero naho mu minsi ije aho bazategera abantu ni ku ibintu by'isi, niyo nyota y'ubutunzi bw'isi abantu barebesha amaso, ni iby'igihe gito. Kuko Imana yaravuze ngo nimwihangana, uzihangana akageza ku munota wa nyuma, uwo ni uzanesha. Ushobora kugira mu bibazo, ukajya mu bizazane, ibyo wanyoye byose ku isi yakuvuga, ntukomeze ngo ugendere kuri barandeba gute. Ushaka kuba umuntu ukomeye mu bwami bw'Imana, shyira hasi barambona gute. Fata umusaraba wawe ukurikire Kristo, noneho ufate bya bintu byose navuze hano, gukora ugushaka kw'Imana, amategeko y'Imana, ushaka urukundo rw'Imana, ijambo ry'Imana, byo bizagufasha kumera nka Kristo. Byose nubikomeza ugakomera ku bwiza bw'Imana, urukundo rw'Imana yaguhaye, ikagerekaho n'ijambo ryayo. Hano benshi ndababwira iri jambo ry'Imana kugira ngo naryo turihabwe, turifite ubu munsi, birenze uko umuntu abyiyumvira. Ibaze nk'umuntu utaranaterwa na Bibiliya ngo ayisome ayumve. Nakubwira nti
fata isaha imwe cyangwa ufata iminota 30 ku munsi usome Bibiliya, uzayisoma mu mezi 6, nukora isaha imwe ku munsi uzayisoma mu mezi 3 gusa. Ni ibintu bishoboka utaburira imbaraga, bitameze nuko akundi gushaka kubaka etaje utazanubaka yo kubera kutafite ubushobozi. Ijambo rirahari, ufite ubuzima, ngaho jya mu ijambo ushakisha Imana. Ariryo nahereho mvuga nti yaba hari amasomo ahatira abantu gushakisha Imana, gukora ubushakashatsi bwo kumenya Imana. Imana ninde? Imana yanzanye hano kubera iki? Imana kubera iki nkunda? Amategeko y'Imana nayihambiraho gute ku mubiri wanjye? Urukundo rw'Imana ruvuze iki? Ese ijambo ry'Imana kuki Imana yari impaye kuki ntarisoma? Namera nka Kristo gute? Ibyo bintu byose ukamubyibaza ukabyipakiramo, nibyo bizagufasha kumera nka Kristo. Kuko nushaka wibuke, nuko natangiye nkubwira mu ivanjiri ya Tomasi, nushaka uzabona, kandi nubona uzatungurwa, numara gutungurwa uzayobora byose nkuko Imana yabigennye. Uko nukuri niboneye ubwanjye, narakugerageje kurakora, kuko iyo kuza kuba kudakora ntabwo mbanza hano muri uyu mwuka n'ijambo kugira ngo mbigishe uko nawe washaka Imana uko Imana yanyeretse. Imana ibonekera mu ijambo ryayo, bisome umunsi ku munsi, amanywa nijoro, ufate iminota 30 urisome, uraburangije Bibiliya yose mu mezi 6 gusa. Ariko niba ufite n'umuhati ukomeye wakora isaha imwe ku munsi, amezi ayo 3 gusa uraburangije Bibiliya. None urebe kumva mu bintu by'isi ukaba umuntu mushya, none Imana yikagutiza za mbaraga n'ubumenyi n'urukundo byose n'ugushaka kwayo bikaguhundagaraho uko Imana yabitwijeje. Noneho nawe ukabyibonera kuko ari ukuri, ugahinduka umuntu mushya, noneho ukabera n'abandi urumuri. Murakoze rero, Imana ikomeze ibarinde. Shalom, shalom, shalom.